Niba hari abatashoboye gukora neza umwaka ushize, ntibacike intege, ahubwo bumve yuko ari opportunity yo kugira ngo bongere bakoreho neza, ndetse bige bamenye. Ababyeyi, ngira ngo ababyeyi dusangiye kurerera abana, dusangiye kurerera igihugu. Icyo twababwira ni uko abana banyu basubiye mu ishuri, amashuri ariteguye kubafasha, ariko amashuri ntabwo ahagije kuyabafasha bonyine. N'ababyeyi bafite uruhare kugira ngo bamenye uko abana babo bakora, bamenye uko abana babo bifashe ku ishuri. Ubwo rero twasaba yuko ababyeyi bajya begera amashuri, bakayabaza uko abana bariho barakora, bakababaza aho bashobora icyo bashobora gukora kugira ngo bafashe abana bo kwiga. Rero ntabwo ari ukurebera gusa, ahubwo ni ukugira ngo twese dufatanye, noneho dufashe abana kugira ngo bige kandi batsinde. Ubwo rero ndararikira ababyeyi kugira ngo bahaguruke, dufashanye, bitabire ibyo amashuri abasaba kugira ngo, kuko ni ku nyungu z'abana babo kandi abana b'igihugu.